Uri mwiza mama, koko uri mwiza si ukubeshya, singutaka bimwe bisanzwe abantu benshi bakabya cyane. Amezi 9 mu nda yawe, nkwita ugenda wigengesereye, udahuga wanga ko mpungana. Mu gihe mvutse ntarareba, mfureba neza ndanezerwa, ngira ubushyuhe imbeho ntiyaza, imbehe yanjye bwikabibere. Imirimo yawe ndayigutesha, imiruho yanjye ndayigukwiza, amarira yanjye ndayagutura, ariko ukagira uti kirakibondo. Nzakurata uko bikwiye, ibere ryawe niridahinyuka, kuko ndikesha ibyiza byinshi. Amaraso meza ahorana ubusire, umubiri mwiza utagira inenge, bwa bugingo buzira indwara, ko ejo nazabona nituye. Murezi utanga urugero rwiza, uri nyampinga ukagira ubuntu, ntabwo urabwirwa kuntamika, ntujya usiba no kunkorera. Nyir'urugwiro nzagushima, mubyeyi impamo n'imahamure. Ururimi rwawe rugabituze, urugero rwawe nzarutora, n'umuco mwiza njye nkwigana, nzakurikiza isuku yawe. Mawe nshimure mudasumbwa, sinakunganya undi mubyeyi, ishuri ryawe riruta ayandi. Ubwenge bwa mbere wantoje, nibwo nahereyeho njya kwiga. Kutiganda mfasha n'abandi, ibyo mbikesha umutima wawe. Ntabwo wangomwe urwo rukundo, utagukunda rugori rwera, nta cyaba amaze mu Rwanda. Umutima mwiza uzira umunabi, ineza yawe ivamo urukundo, sugira asangura urudasumbwa. Aho wibyariye tukurate, data azaguha urugukwiye, rumwe udukunda utizigamiye. N'uwaguhanze aguhore hafi, akurinde amakuba yose. Ibyo ndangirijeho none, ariko nzongera ngusubire, kuri mwiza mawe nkunda.